Murabona neza abafana bacu, iyi ni Rugaba Media. Nk'uko mubibona hano imbere yacu rero, dufite umuntu mwiza, umumama ukeye cyane, umumama wambaye nk'umwadeperi, umumama ufite indangagaciro nziza cyane. Mama, urabo neza? Muraho neza. Suhuza abadukurikiye kuri Rugaba Media. Muraho neza. Rero uyu munsi nifuje kugira utuntu nkubaza gakeya. Aho ngusanze mu rugo mbona bari kwitamo n'akantu k'agafanta. Ahubwo nawe dusangire. Okay. Ku buzima bwacu. Murabona rero ibyishimo bikomeje kuba ibyishimo. Rero uyu munsi umumama wacu tugiye gutanga tumubaza utubazo twiza tuba turyoshye cyane. Mama, ikibazo cyawe cyagira ati: watubwira muri make uwo uriwe nuko winjiye muri sinema? Ya, urakoze cyane. Nitwa Uwiringiyimana Esiteri. Ninjiye muri sinema bwa mbere, ndumva narakinnye muri Bacamuka. Bacamuka? Bacamuka Comedy. Okay. Yego. Iyo Bacamuka Comedy, wagira ikintu utubwiraho gakeya? Bacamuka ni groupe ikora indirimbo ndetse n'amashusho. Mbese nyine basetsa urubyiruko, abamama, harimo inyigisho nyinshi zitandukanye. Ndumva ari ibyo. Cyane, arakoze cyane. Wango ni groupe ikora ibintu bijyanye n'indirimbo mu bwoko bwo gusetsa abantu. Yego. Ariko ibyo tubihorere, dukomeze ikibazo cya kabiri kivuga ngo: niyo filime ya mbere wakinnyemo kandi wabyakiriye gute? Ya, filime ya mbere nakinnyemo nakubwiye ko ari Bacamuka. Bacamuka. Ya, nabyakiriye neza cyane, numva biranshimishije kubera ko hari umukobwa twiganye witwa Nyambo, twize ku kigo kimwe, mbona ari gukina filimi, nanjye numva ngize.